Des sanctions. C'est la seule chose qui pourra faire reculer euh, euh, le dictateur euh, Proctagoné. nongeye kuguha ikaze dukurikira ibihe byose hao kuri TV hamitv ko umeze neza shuti 'bakunzi bacu kuri TV reka tugaruke mu tubagezaho umunsi ku munsi turi ku kwitbi zukwezikwa 2024 shuti bakunzi bacu ejo bundi umukuru y'igihugu wa Republika demokarasi ya kongo yijunditse u rwanda bitewe n'amasezerano iki gihugu cyagiranye na nio hopn ku bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro isekedi ubo ari mu kigano n'abanyamakuru aravuga reka aravugak amasezerano nzayitambika ati ntabwo azigera ashyirwa mu bikorwa bamwe baraseka abandi baravuga ati ibyo wigirisha ni ibiki rero kisekedi di urugendo yarutangiye bidasubirwa umuti bimeze gute iyi foto murayibona umukuru w'igihugu wa repubulika ya demokarasi ya kongo yegereye mu bubirigi ari kumwe na leyanda de croix uyu nguyu akaba ari minisitiri w'intebe w'ububirigi bamaze guhura bari kuganira baravuga baramubwira ati bimeze bite ubundi mwafaya mwiguti mwifashe mugaha u rwanda amasezerano yo gukorana mu bijyanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro ubundi u rwanda rufite amabuye y'agaciro u rwanda rufite ibibintu ibi bintu byakomeje kuvugwaho n'abantu benshi ubona numvaga ntashaka kubigarukaho ariko umaze kubona uburyo felix edisecedi yamaze kugera mu bubiri nta kindi kimujyanye byatumye nshaka ko tuganira kuri ibi bintu muri make ndakubwira yagiye ryari ese mu by'ukuri agezeyo ni n'ibiki baganiriye ese u rwanda rwajemo gute byagenze gute bakunzi bacu u rwanda rwagiranye amasezerano n'ibihugu by'ubumwe bw'i burayi hanyuma ibyo bihugu inororopn cyangwa se ero union ni amasezerano u rwanda rwasinyiye mu bubiligi ndetse icyo gihe ministiri ubanye n'amahanga bwana Dr vincent biruta niwe washyize umukono kuri ayo masezerano hanyuma rero barasinyana bemeranya uburyo bw'imikoranire birumvikana amasezerano aba arimo ibintu byinshi ntabwo wenda ingingo ku yindi nayibona ntabwo nabishobora ariko amasezerano aba arimo ibintu byinshi ariko ikintu nyamukuru cyari kirimo ni uko hagombaga kuzabaho ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hanyuma hakabaho gukora uko bashoboye bagakora ubucukuzi bw'amabuye mu gaciro ariko habaho kurinda ibidukikije ariko ndashaka kubibabwira neza uko byagenze ndagira ngo mbasomere amasezerano uko ameze hanyuma ubwo turaza kugera kuri iki kintu cyatumye ciseke deni noho yurira indege akaba deje ayo kugera mu bubirigi aho yamaze guhura na minisitiri w'intebe ndagira ngo ubyumve neza nkuko nari mazikubabwira rero aya masezerano yasinywe ku ruhande rw'u rwanda na minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane dr vincent biruta mu gihe ku ruhande rwa european union hari hari komiseri ushinzwe ubufatanye mpuzamahanga yitwa juta uri purayineni ku bisoma byarananiye ariko aya masezerano harimo guharanira ko amabuye acukurwa mu yacukurwa mu buryo butangiza ibidukikije no gushakisha ubushobozi butuma hubakwa ibikorwa remezo byangombwa bigamije koroshya icukurwa ry'amabuye y'agaciro

aya masezerano akavuga ko impande zombi no ukuvuga urwanda na inio eropeyene zizafatanya mu guteza imbere ruhererekane rw'inzira amabuye anyura acukurwa gufatanya mu itunganwa ry'ayo mabuye hagamejwe kuyongerera gaciro no guhangana n'ubucukuzi bwa bw'amabuye mu buryo butemewe n'amategeko hitabwa ko gukurikirana amabuye kuva acukuwe mukurikire neza hanyuma urwanda na iniyo eropeyene kandi byiyemeje gukora ubushakashatsi guhana ahantu ubumenyi no kwimakaza ikoranabuhanga mu bijyanye n'ubucukuzi haba mu gucukura amabuye no kuyatunganya mu gihe ageze mu nganda muri aya masezerano kandi ibindi byemejwemo hari harimo kongerera amahugurwa ku bakora mu rwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro by'umwihariko ku mitunganyirize y'amabuye yihariye ikindi rero harimo kandi kuba hazabaho kuvugurura urwego rw'ubucukuzi ku rwego rw'igihugu hanyuma rero ayo masezerano bakunzi bacu murabizi nari barabibabwiye ukuntu yateje ibibazo muri repubulika y'adamokasiyo ya kongo yaba minisitiri w'inyamahanga christophe rutundura yahise atangira kuvuga ukuntu bitumvikana ukuntu ukuntu u rwanda rwahawe rwasinya ayo masezerano kandi nta mabuye y'agaciro ngo bagira ariko ni ibintu bakomeje vuga batari kose kuko ubu abantu kubigize nka na imana yatanze amabuye y'agaciro iragenda iyashyira muri congo gusa igeze ku mupaka ikupira aho ngaho ese n'ibikiri bikiba byakunze kuvugaho cyane hanyuma rero bakunzi bacu rero uyu munsi byahindutse murabizi ko nababwiye ko cisekedi yavuze yuko azakora uko ashoboye ku buryo aya amasezerano ntashyirwe mu bikorwa rero uyu perezida felix antoine cisekedi wa repubulika ihana demokarasi ya congo yinjiye indege yerekeza mu gihugu cy'ububirigi maze agezeyo asaba ububirigi gufatira ibihano u rwanda arushinja gushoza intambara ku gihugu cye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki makumyabiri n'umunani z'ukwezi kwa kabiri nibwo felix seced yageze i brussel cyangwa se bresol yakirwa na minisitiri w'intebe w'ububirigi alexander de krou Aba bombi rero baganiriye ku ngingo zitandukanye zirimo n'ikibazo cy'umutekano wo mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo aho izi ngabo za repubulika ya demokarasi ya kongo zimaze imyaka irenga ibiri zirwana n'inyishyamba zo mu mutwe witwaje intwaro wa emuventi eturuwa kinshasa ishinja u rwanda kuba ari rwo rushyigikiye umutwe murabizi gusa rwo rukavuga ko nta bufasha ubwo bwo bwose ruhuha bakavuga ati twebwe ntacyo duhuriye na emuventura emuventura ni abanyekongo barwanira ibyabo byo muri kongo twebwe ntibitureba nta nubwo dukwiye kuba tubibazwa ahubwo bikwiye kuba bibazwa abo ngabo bose bigaragara yuko bananiwe gushyira mu bikorwa inshingano zabo cisekedi rero mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ryo mu bubirigi yavuze ko mu byari byamujyanye harimo gusaba guverinoma y'iki gihugu gufatira u rwanda ibihano ati nk'uko mushobora kubyibwira nasabye ibihano ibihano nicyo kintu cyonyine gishobora gusubiza inyuma uyu munyagitugu paul kagame niko yabivuze ni we wabyivugiye ciseke di yabuze ko indi ngingo yari yamujyanye ari iy'amasezerano yerekeye ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro u rwanda n'umuryango w'ubumwe bw'uburayi baheruka gusinyana i buruseli mu bubirigi aho yageze mu cyumweru gishize perezida wa repubulika ya demokarasi ya kongo yatangaje ko ateganya gukora igishoboka cyose icyo ari cyo cyose mu rwego rwo kudobya aya masezerano harimo no kuba yakwiyambaza inzira z'ubutabera ariko aya masezerano ntakirwe mu bikorwa nuko yaravuze ati ariko ati atugushize atinahamagaye bari abanyaburayi ndabwate ariko ubundi mujya gusinyana amasezerano n'umujura ategutemo mutasinyanye amasezerano na nyir'ubwite ariko ibyo yavuze bigaragara ko nta gihamya yari abifitiye se u rwanda ni umujura w'amabuye y'agaciro gute u rwanda kuko ukurikije ibikubiye muri raporo yatanzwe yatanzwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe peteroli na gaze rmb uherutse gutangaza ko amabuye y'agaciro yoherejwe mu mahanga muri bibiri na makumyabiri na gatatu yinjirije u rwanda asaga miliyari imwe y'idorari avuye kuri miliyoni magana irindwi mirongo irindwi n'ebyiri z'amadolari y'amerika bigaragaza ko yazamutse kuri mirongo ine na gatatu ku ijana rero u rwanda rero rwagaragaje yuko rufite amabuye y'agaciro ahagije mu butaka menshi ndetse ashobora no kuba ari ari kubarirwa muri miliyari ijana na mirongo ingahe z'amadolari kavuga ati rero n'ubundi ntaracukurwa kandi aracyarimo rero mu by'ukuri bigaragaza yuko iki kigo kigaragaza ko u rwanda rufite amabuye ndetse bakavuga yuko batise amabuye twohereje amabuye twohereje hanze ko yinjije aya ma miliyoni n'ama miliyoni kandi twarayakuye mu butaka bwacu yaravuye igifurwe mu karere ka burera yavuye i rutongo yavuye i nyabikenke atayi nta mabuye y'agaciro dusanzwe dufite fite rwose ku buryo kuvuga yuko ngo dukeneye amabuye y'agaciro aturutse muri congo wapi hari n'igihe nyakowa perezida w republika yigeze kuvuga yuko u rwanda rufite amabuye y'agaciro yo mu bwoko bwa cortan colta meza cyane kurusha menshi yo mu bihugu byinshi ndetse avuga yuko n'ayo muri kongo atakoraho reka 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 hanyuma rero kiseke di mu kiganiro yahaye abanyamakuru yavuze ko yishimiye yishimiyeaho ububirigi buhagaze ku byerekerayoamasezerano dore ko nabwo ngo bwayibajijeho ngo bwayibajijeho ariko mbibutse ko ri iki gihugu cy'ububirigi n'icyo gihugu cyakoroneje repubulika ya demokarasi ya kongo rero ibyo byose katayi ibiki no kugira gute ububirigi ni bw'ubundi ba ari buyoboye Republika demokarasi ya kongo mu myaka myinshi cyane yashize rero uyu kisekedi yavuze ko ububirigi emerybwamwemereye kumufasha kujya bugenzuraho amabuye u ruzajya ruha inio rpn e nazajya ba yaturutse ashimangira ko wabizi neza karamabuye yibwa muri Republika iharan demokarasi ya kongo hanyuma rero ariko ntiyabitangira igihamya ngavuga ati dore ikintu ikintu gituma mvuga gutyo ni iki we ntago yakivuze muri makero nshuti bakunzi bacu biragaragara ko uh, bitoroshye na gato ibyajyanye uh, president Felix Tshisekedi muri Republic muri mu bubirigi rero yagiye kuganira nabo ntabwo bizwi neza nibi bibintu koko ashaka nimba bizagerwaho niba, waho, niba, umugambi, niba koko azitambika umugambi w'u rwanda niba azitambika kuko amabuye y'agaciro y'u rwanda nimba zitambika ibijyanye n'aya masezerano niba abifitiye gihamya ntabwo mbizi rero Tshisekedi yageze mu bubirigi icyamujyanye rero imbere y'itangazamukuru urakivuga ati icya mbere rwose ikintu cyatumye ntege indege nkaza hano mu birigi ntaje gusabira u rwanda ibihano ati mu ufatira ibihano ikindi cya kabiri naje gusaba uko ari amasezerano rwose mwambabarira” nyabunyekano imuzemera ashyirwa mu bikorwa ariko ikigaragara cyo umenya bitamworoherana gato kubera yuko inyoye wapiyene ni ibihugu makumyabiri na birindwi ubundi byari makumyabiri n'umunani hakirimo ubwongereza ni ubwongereza bwivanye muri inyoye wapiyene murabyibuka cyo muri ya gahunda bitaga buregisitiburegisitiro ni gahunda y'ubwongereza icyo gihe hari ku minisitiri w'intebe johnson e hey, niwe cha ni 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 ma, ni yani johnson yego ni we wari minisitiri w'intebe icyo gihe mu bwongereza e, hanyuma hari na Teresa May na tereza mey teea my iyogihe eh, kandi ni umushinga bigaragara ko watangiye kubwa david cameron rero e, uwo mushinga r byaje kurangira ubwongereza buvuye muri new open so kugeza ubu ubungni ni makumyabii 27 ibyo bihugu rero 27 na bivuze yuko niba ibyo bihugu byaremeye gukorana amasezerano n'u rwanda nuko byanze bikunze baricaye babonye

avuga yuko azayitambika ariko ntabwo bizwi icyo azakora ntabwo bizwi icyo azabikoraho kugeza ubu ngubu rero bakunzi bacu amakuru akomeje kutugeraho aravuga ko felix secudi na nubakiri mubirigi sinzi nimba ari buve mu biririgi wenda akajya muri rigizamburu akajya mu bufaransa akajya mu budage akajya nyine muri eurozone eurozone ni ibyo bihugu byose byo muri inyoyoyowa peyeni bikoresha n'ifaranga ry'iwe ntabwo tuzi niba koko araza kugera no mu bindi bihugu ariko nyine yabanje ahasinyiwe ayo masezerano nyine mu Bubiligi ahari ari donk aho ubu iyi aya masezerano yashyiriweho umukono ni icyo cyajyanye rocisekedi muri mu bubirigi eh, hanyuma nawe ushobora kujya muri kommanteri uka cyo bivugaho ese felix cisekedi kujya gusabira urwanda ibihano muri union pne cyangwa se gutuma kubuza kare amasezerano yashyirwa mu bikorwa ibi bintu koko bizamushobokera ese byamuhira ese kisekedi e, azabikorahoiki se amasezerano bayasinye batabitekerejeho muri make uraza nawe kujya muri komanteri ugira ikitubwira hanyuma dukomeza dusangira makuru umusukunde ndaje mukanya ndababwira noneho uburyo ambasaderi w'ubufaransa e, muri uganda nawe azanye ibintu bimeze ukuntu kugeza ubwo ubu ngubu ariko washaka nahita mbibabwira reka reka bibagezeho ambasaderi w'ubufaransa e, muri uganda kambigyeho neza w'ubufaransa muri uganda twa saviestika yatangaje ko umutwe 23 uterwa inkunga n'u rwanda ndetse ko ingabo zarwo ziri ku butaka bwa kongo mbega bivuga nk'ubizi hanyuma rero ambasaderi saveri avuga ko mu 23 igomba guhagarika imirwano ako kanya kandi ngo ikava mu turere twose irimo hakurikijwe no ibyemezo byafashwe mu biganiro Rwanda ikindi kandi go rwanda rugahagarika ruga, ruga inkunga rwayigenerag ruga, muri make mu magambo ya tente. turahamagarira u rwanda guhagarika inkunga zose zatewe umutwe wa emuventura no kuva ku butaka bwa kongo ako kanya ni ingingo rero yagarutsweho ubwo yari ari mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru cyabereye na inakasero muri kampara kuri uyu wa gatatu tariki makumyabiri umunani z kwa kabiri e, chandite, e, bibiri ka na makumyabiri na kane ikinyamakuru cyo muri uganda ko cyanditse kujya bigarutseho ubwo yakomozaga ku mutekano mucyo ukomeje kuranga mu burasirazuba bwa repubulika Demokratike ya kongo byumwihariko mu bijyanye n'imirwano hagati y'ingabo za leta fardec n'umutwe 2023 savie rero yavuze ko ubufaransa bwakomeje guhangayikishwa n'ibibera muri iki gihugu ariko ngo byose ubiri inyuma ngo ari igihugu cy'u rwanda hanyuma rero ni mu gihe rwanda rwagiye ruhakana kenshi ibyo rushinjwa byo gufasha inyeshyamba 23 ahubwo rgashinje uh, kinsasa ko yananiwe gukemura ibibazo ifite rushinje abayobozi ba republika demokarasi ya kongo gushyigikira umutwe FDLR witwara gisirikare ukaba warasize ukoze genocide yakora abatutsi mu rwanda mu gihum magana cyenda mirongo cyenda avuga ko ubufaransa cyo kimwe n'ibindi bihugu by'uburayi na amerika basyigikiye kandi ngo bakaba bashyigikiye kunga impande zombi binyuze mu buryo bwa diplomasi ati ubufaransa cyo kimwe n'ibindi bihugu by'ubufara by'uburayi bushyigikiye byimazeyo inzira z'ibiganro mu karere zigamije gushakira ibisubizo amakimbirane akomeje gushinga imizi mu mirwano yabaye ku wa mbere w'iki cyumweru yahuje fari de mu makuyabii natatu bivuga e ko rokete ebyirizageze hafi ikigo cy'umuryango wabibumbye gishinzwe kubungabunga amahoro ikimoka nko mu mubirometero bine mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'umuji wa sake ibiro savie yabigarutse havuga ko ari kimwe mu bihohotera mumu mw, ihohotera rigamije e, buri wese ambasaderi savie yiyunze kuri leta zunze bumwe za amerika nayo ikunze kugaragaza ko u rwanda rutera inkunga inyashyamba za makumyabiri na gatatu gusa abasesenguzi bakurikirana hafi by'ibi birego ibihugu bigaragaza basanga biba bifite inyungu runaka bashaka kuruta ububa bashaka umutekano uhamye bavuga yuko mu by'ukuri ari ibintu by'imitwe ikomeye mugumane natwe